Nuko ibirayi kuko ubunyobwa bwo burigaga iki gihe. Si ubugari buragaruka n'ubugeni. Buragaruka se iyo upfa ibirayi ko aribyo menyeye kurya. Kanyarwanda. I Kigali mujya ubugari n'isombe. Iri sombe wenda nanywa n'iri sombe, ariko ubunyobwa bwo burigaga iki gihe simbishimye. Ntukazabaho. Asharadaze. Ndi umutemba ku buryo nzambyukira kuburiga. Wicweza aho bwihorere. Haruguru ni nko gutandika sinakuzaniye ngo urye. Se kuri iri nzara. Ni ubusa. Nzabyuka saa 12 nguteke nurangiza ubiteke ubipime. Noneho ujya uteka ibyo umuntu ashaka kuba ashoboye watetse. Nta turayi turi hasi ngo nitekere. Mama ari guhaga. Mama ndamukunda. Nkunda ko agira agaciro kuko angwera. Sangwa yaba uhora uvuga. Ngo ujye nkaka. Mbese nkaho kuburiga ntukabura. Oh, byuka saa yine. I Kigali bisa n'ejo saa 4 mbyukira. Si ikibazo ni ukubyuka. Ntabwo nari kuryamyeho. Agende kuri matera yacu dusajishe. Mu isoko se zarashize. None umushinga ni ukugura matera, amafaranga barayatoragura. Ariko vuba avamo iyawe. Ayo baguze matera ariko twayagura ubugari. Aho kadu ego. Sawa ntiwabaye mu nkunda simbimenye. Kaduka kubwira. Ukuri kw'Imana ibintu bizongera kubikora. Wishe uteka bwa buri mu gitondo, buri mu gitondo. Jya ugerageza. Wowe utuma abantu bakunda. Hari vitamine zo yaburiga. Ntabwo nyamuneka ndikubwira. Niba wari ukunshaka. Urashaka kumbwira. Ukomeza bigire nabi. Ubu kwica amahirwe menshi. Ko nawe nagiye kuvoma mu bidogogo. Kuravoma. Wowe utuma abana bo barahiye. Nje nabo nyine baba yabatumye. Sora uzi ko uri umukobwa uzi ko aracyitaje rubavu. Yego. None. Yego. Gabanya igore. Uzi ko atari kugira ngo mama ngushima guhika. Wowe ukora bikwa na ryama. N'ubundi mama aje agira. Umunsi mara nkagoreza ngakubura imboga ngakurungira, ariko kadudu ntiwumva, ariko wowe ntakuvugeho. Ubwo njye nyine nkora ibikwiye mbwe. Ariko nyine wowe nyine akumenyeye ko ibintu byose Ari uba njye ubikora. wabyihariye. Nanjye ngiye kuzajya njama nambyutse nanjye. Reka kamubwire. Kozoje mbikunda. Nasibye ko turi kwiga. Soza kwiga. Ndaza tuzogenda. Njye nzajya muri Kongo. Tuzoja hehe? Tuzoja iburungu mu bantu mu bakuruji. Nambwira ko mushaka kumbwira. Ubu buriga ubucike. Ntabwo nzongera nanjye ngiye gutangira njye njyama. Noneho mama none narangiza nanjye ntatuke. Uryama ukora ibikwiye, noneho nawe ntazuja gutuka, ariko uba wigize nyiramiruho ibintu byose wakoropye, wogeje ibintu, wagiye kuvoma mu gitogogo, ibintu byose bigize nyakamisha, ibyo birakureba. Nanjye sinzongera. Ntongere. Sinzongera. Tuzoza dusubiye ku ishuri. Ku ishuri nta bintu tuba dukora. Ariko muje muza amwe mudasa. Bitwaye iki ko tubyuka? Ko tubyuka kare natwe. Ariko nta kazi ukora, urabyuka ukaja ku ishuri, ukaja nyine kwiga, ukavamo uri kuja kurya, ukarangiza uje kuryama. Nyine tugakora na etide. Muje muza mudaza ariko musa neza. Iminsi ngahe maze hano, so kuba i Kigali kuri ku mashini. Ariko tuzi nyakateri ibyanyu bikora. Noneho nyakateri akaryama kanamuhenderera kubyuka ngo agende saa 9 zageze akaryama. Ikibi muje muryama. Kuryama mpaka noneho rero wowe ubyuke nijoro.